ntabwo shitani ashobora kunezezwa nuko ukiri mu muhamagaro n'intambara wahuye nazo. Ntabwo ajya anezezwa yuko imyaka yose umaze uri muri uyu murimo biramurya kuba utarawuta, biramurya kuba utarabana jyowa nk'abandi, biramurya biramubangamira iyo bikora kuri gahunda. Kuko nawe hari amakuru yamenye arabizi neza ko umuntu uba mu muhamagaro ntiyamurwanya ngo amubashe. Nk'ubu njyewe ntawanshobora. Gutese ubushize narabibabwiye y'igihugu cyohereje abasirikare kugira ngo bajye muri mu butabazi runaka ahantu kirabakurikirana, ni nabo babahinzira babahozaho ijisho bakamenya bati ndabona bari kuraswa cyane imbaraga zibaye nimwohereze umusada. Imana yacu ni kubita iri gudukurikirana irahera. Haleluya. Ikatumenya ibitero ndabona bapanze kumukoresha imana ku mwana wanjye. Senga yibiri dore impanuka ku bakunzi rero ba mama Charlene official. Nkuko mukomeje gukurikirana tuvuga kuri ubu butumwa buvuga ku muhamagaro, nkuko nagiye mbibabwira ubwa mbere twabanje kuganira mbasobanurira ngo umuhamagaro ni ubutumwa. Kugira ngo ujye mu muhamagaro ni uko ugomba kubanza kumenya ko ari wo Imana yaguhamagariye koko. Kuko gukora nyuma y'umuhamagaro ukawukorera inyuma ni nko kujya mu kigo utigeze udepozamo batigeze bagushyira muri system ngo baguhe akazi ukajya guhembesha ku kwezi. Kuko burya buri kigo kiba gifite urutonde rw'abakozi, kandi nimba ari ikigo kirimo company irimo ibintu byo gukorwa bigiye bitandukanye, ntago rero ushobora kwidumbukiza ngo ugiye yo ku kwezi ngo ni mu mpembe batagufite ku rutonde batarakwanditse utari muri system. Baba bafite urutonde rw'abakozi ndetse bakagira n'umushahara bagomba kubahemba. Hanyuma wamara kumenya ko akazi umuhamagaro ari uwawe, ikintu ukora twahise dukurikiraho twavuze kurinda umuhamagaro. Kurinda umuhamagaro twagiye tubivugaho ibintu byinshi bitandukanye, ariko noneho muri uyu mwanya ndifuza ko mbabwira icya gatatu kivuga gusengera umuhamagaro. Gusengera umuhamagaro, ubwa mbere twaganiriye ku bantu batadukurikiranye twaganiriye mu bami ba mbere ibice 21 umurongo waho wa gatatu. Uyu mwanya mu bintu ushobora kurindisha umuhamagaro nk'uko twagiye tubivuga, icya mbere twavuze gukizwa neza. Gukizwa neza bituma umuhamagaro waguka. Gukizwa neza bituma Imana iguha support. Deje uri kubwiriza cyangwa uri gukora ibyo ukora. Gukora ibyo usanzwe ukora, ugakora ufite ishyaka ry'umurimo, byonyine uba wemerewe intunga ituruka mu ijuru. Gukizwa neza, burya niyo ubwiriza ubutumwa, ukabwiriza abantu ibyo ukora birabinjira. Ariko iyo uri kubwiriza ibyo udakora, burya nta n'imbaraga zo kubivuga ugira. Ni nayo mpamvu abantu benshi hari ubutumwa babitse b'abakozi b'Imana ba pasteri abavuga butumwa bahanuzi. Hari ubutumwa bwinshi bazi bashobora guha abantu bwerekana yuko Imana irashaka ibi. Ariko kuko nabo batabashije kubikora, ntabwo bajya bagera imbaraga zo guhagarara hano ngo babivuge. Nk'ubu hari ibintu tugenda tujyaho impaka ntitubyumve kimwe. Ugasanga bamwe baravuze bati divorce si icyaha, abandi bakavuga ngo divorce ni icyaha. Impamvu tutabyumva kimwe ahanini abavuga yuko divorce atari icyaha ni abari mu nzira bajya kuyikora, bavuga bati nzayikora kuko babona mu rugo byanze, abandi ni abamaze kuyikora cyangwa ni abashyigikiye abayikoze. Hari igihe ushobora kutayikora ariko ugafasha umuntu kuyikora. Uwo muntu rero wakoze divorce, uwo muntu rero ufite gahunda yo gukora divorce, ndabara mu bakozi b'Imana, cyangwa wa muntu ufite watanyije abashakanye. Hari igihe umupasiteri agenda akakubwira ati umwe azace hano n'undi ace hano, nimujye kwaka divorce. Uwo muntu ntago azabona ubudahangarwa, ntago azabona imbaraga zimushoboza kubivuga ari imbere ya kamera, ni nko kwijomba icyuma, ntago bishoboka. Hanyuma rero tubona yuko gukizwa neza, kwirinda ibyaha mu muhamagaro, bituma umuhamagaro ukura ugenda waguka. Burya umuntu uba mu muhamagaro Imana igenda imwagura,
igomba kukwagura kandi nigita kwangurira mu muhamagaro gusa ahubwo ikaguha n'umugisha ushyigikira wa muhamagaro wawe. Icya gatatu rero nyirizina nifuzaga ko tuganiraho uyu munsi ndetse uyu mwanya nashakaga tuganire mu gusengera umuhamagaro. Umuntu ashobora kubona imbaraga zo gusengera abana be agafata yibitatu akabona imbaraga atireka sengere kampani yanjye bimeze nabi agakubita yibiri akabona imbaraga ati buri mugoroba nzamara iminsi irindwi isenga buri munsi ariko ndya ni mugoroba arimo arasengera business ye ngo nitungane ndetse yabona afite nakabazo mu kazi akavuga atireka mfate ayitatu ndabona mu kazi byagenze nabi ariko ntabona imbaraga zituma ashyira umutima ku muhamagaro we kumuhamagaro hese ko ndikubwiriza abantu barimo barahinduka kandi mbibutse ko yuri mu muhamagaro satani agaba ibitero kandi satani yagabye ibitero mu muhamagaro abagira ngo ureke kandi iyo umuntu avuye mu muhamagaro abayeyobikiye imbehe nongere mbibutse ko umugisha w'Imana muri uyu muhamagaro ntago uri mu bo twasengeye ntago umugisha ntago kwe kuvuga ngo umugisha njuri mubo nsengera umugisha njuri mubo mbwiriza umugisha wawe uri ku Imana kuko burya umugisha w'Imana ntago uzaturuka mu busengere na budasengera Imana ishobora kuhanyura ntago umugisha w'Imana uzaturuka mu bubwiriza n'abatajya mu rusengero Imana yabanyuramo bakabinzira umugisha ukawubona niyo mpamvu umuhamagaro kwe gusengerwa. Abantu benshi rero babona ibibazo mu muhamagaro so murima w'Imana so murima w'Imana izandwanirire hese umugore ufite so w'Imana kuki utavuga ngo izandwanirire kuki urarukaniye amajisho ukajya mu butayu ukajya mu buvumo kandi haranafunzwe ati wenda pfireyo kubera umubabaro ufite hese kubera icyo utaterwa umubabaro nivuga butumwokora impamvu umuhamagaro kwe gusengerwa nuko abadayimoni barawurwanya. Iyo dayimoni abona uri gukora neza umurimo bien ikintu cya mbere agaba ibitero kugira ngo utazongera kuwukora buriya rero shitani shitani hari utuntu namumenyeho niyo yaje mpita amenya iyo ntoyo uriwe tu iteka burya nubona umuhamagaro satani ari kukurwanya cyane ujye umenya ngo uri kumenagura ibirindiro bye ubu twifite ngo abakozi b'Imana batajya bagira intambara Njyewe nta kibazo njyangirana n'abantu akibwira ngo kutagira ni kibazo n'abantu ni ubupfura afite n'ubunyangamugayo ahubwo avuga ngo ivuga butumwa ufite ntago ribangamira satani ntago rimubangamira ibintu ubwiriza nta kintu bimutwaye nacyo bimutwaye nta kibombo umutera ngo nawe akikwishyure ubu njye hari amakuru namenye nimba mbangamira abadayimoni nkaba ndi kubambura abantu nkaba ndi kumenagura ibirindiro byabo nkaba jugunyaho amabombe nkaba ndi kubatwara abayoboke hanyuma ngo niryame sinzire ntabwo bishoboka nanjye bagomba kundwanya kandi burya dayimoni azigutegura utagira ngo usibye ko atabirusha Imana iyo satani ari kukurwanya kugira ngo agushobore bien anakwereke ko yaguhamije nuko akoresha abo musengana akoresha abo mwajyanye mu mashyamba akoresha aba bandi Imana yavuze yakuvuzeho bumva akoresha aba bantu mwegera ntago yakoresha umusinzi ngo bikubabaze akoresheje n'umuntu mudasengana ntago wababara aragenda akareba wa wundi nkaburiya ujye ureba ku makometi mabi y'uyu murimo tugenda dukora bakadutuka iyo witegereje abenshi bandika n'abakirisi ayobe wikize haziko umusinzi ntaho mpurira nawe haziko umupagari ntahantu nahurira nawe no kumuntu maho byamugora nge wubo ni jambo nabwirwa n'umusinzi ntago ryatuma ntenebuka ariko iryo nabwirwa n'umurokore burya ni nayo mpamvu kuri comment iyo bibaye ngombwa ko nsubiza bundi iyo umurokore yanditse itumenya ngo uyu niwe niyo shamyaka yanditse itumenye ati ni shamyaka niyo umuntu yaguye iyo yanditse bitumenya ngo yaraguye noneho n'umukirisito w'umuyobe nawe yanditse muri comment ubundi yuzi kureba bose urabamenye iyo umupagani rero udasenga nyandikiye ndabimenye uwo nguwo we sinshobora no kumusubiza ariko zashamyaka zo mu rusengero
babandi bazi by'Imana ariko batabirimo neza ni nabo nkunda gusubiza kandi iyo mbasubije arije mbasubiza nkasubiriza n'abandi bose bazavuga hanyuma tukwiye gusengera imihamagaro ntago satana ashobora kunezezwa no kuririmbira Imana ikanezerwa haleluya ntago satana ashobora kunezezwa nuko uhanurira abantu kanabasengera mu kuri no mu mwuka bakabohoka bakagira amasezerano Imana yakunyuzemo ntago shitana abishaka niyo mpamva abashaka ko kurwanya kugira ngo utazongera guhanura nibura wakongera ukanatubura nibura ukamukoreraho azajya kurwanya Ntabwo shitana ashobora kunezezwa nuko ukiri mu muhamagaro n'intambara wahuye nazo. Ntabwo ajya nezezwa yuko imyaka yose umaze uri muri uyu murimo. Biramurya kubona utarawuta. Biramurya kuba utarabana gyuwa nk'abandi. Biramurya biramubangamira iyo bikora kuri gahunda. Kuko nawe hari amakuru yamenye. Arabizi neza ko umuntu uba mu muhamagaro ntiyamurwanya ngo amubashe. Nk'ubu njyewe ntawanshobora. Gutese. Ubushize narabibabwiye. Y'igihugu cyohereje abasirikare kugira ngo bajye muri mu butabazi runaka ahantu kirabakurikirana ni nabo babahinzira babahozaho ijisho bakamenya bati ndaba nabari kuraswa cyane imbaraga zibaye nimwohereza umusada Imana yacu ni kubita iri gudukurikirana irahera haleluya ikatumenya ibitero ndabona bapanze kumukoresha imana ku mwana wanjye senga yibiri dore impanuka umva ukuntu baba dukurikiranira haleluya mwijuru mbahaye icyubahiro ndabashimye bazi gutegura bakicara bagapanga ikuzimu bati kugira ngo uriya muvuga butumwa ntazongere kubwiriza dukore iki reka tumuca amaguru bagapanga impanuka Imana itisenga yitatu nicyo nkundira Imana ikindi twakora niki reka twohereza abagabo bazamusambanye ubundi atwite hi bakajya bohereza abantu ariko sha mwijuru rata baraturebera rata bakabohereza hi mukozi w'Imana ndagukunda yo ugira inyigisho nziza utuye he ngo nzagusure tuzahurira mukomere cyane baba bari kutureberera haduya kasi buryo nyuri bumoso dore nukomeza imbere ari muri metere izi nizi haleluya Imana ikabitubwira niyo mpamvu mubona tugifite mikoro satani iyo mpamvu tugomba gusenga kuzimu bakicara bati kugira ngo atazongera kubwiriza dukore iki reka duteze abana bose uburwayi niwe ngombwa tubateze ibisazi ugasanga urugo rwose rwagize gute rwarwaye kubera iki rya jambo ntiryongere ajye kwa katrasiferi undi nawe amujyane muri prive uhore kwa muganga ijambo ntiryoye ako njye abadayimoni sha narabamenye mwijuba barimo kuturebera hari igihe kimwe abadayimoni bivuze barambwira ngo waratujujubije umaze gutwara 70% natwe tugiye kuguca hirya tuguce hino bavuga inzira zose banyuzemo ngo kugira ngo ntazongera kuvuga ndavuga inte burya mwari mwebwe kweriyu ngo twaguteje abakwanga baguhora ubusa twaguteje abaza kuguharabika burya disi nibo babikoze twaguteje abaza kuguharabika ngo ugire isoni ntuzagaruke ndashimba uyu mwami twaguteje abakurwanya mu mpande zose urangura komeza uravuga muzi ibintu nababwiye narababwiye ntumva rero ibintu ngiye kubakorera nayo 30% ry'abantu basigaye ndashaka kubabambura ikindi nubwo mwakoze ibyo hari n'ibindi bambwe kandi ndabibona bankoreye ndavuga intubu ngiye kujya nsohora ibyigisho bibiri icya mu gitondo n'icya nimugoroba ndababwira ngo ntago imbaraga zanjye zituruka mu birayi icyo gihe baramwa ngo tugiye kugufungira umugisha abaguhaga bakwime barabikora hako njye simbaraga zinkoreramo n'izibirayi abadayimoni barabashutse uzo kuntu yabo yavuze yaravuze ngo uruhu rwanjye ngo nirumara no kubura ngo icyo nzi nuko ngo nzamureba haravuga ngo amaso yanjye niyazamureba ntago arayundi haleluya bishatse kuvuga ngo ntidukwe kubaka kubigaragara umusore witwa Saduraka na Meshaki aravuga ngo yadukiza itana dukiza ntago turi bukubararire
ngo Imana yacu mbese ngo tujye tuyiha icyubahiro kuko twabanye amafaranga tuyishime kuko amazu yishyuwe kuri gahunda tuyiha icyubahiro kuko twabanye minerivare ni Imana y'abahazi ikaba Imana y'abashonje ni Imana y'abari hejuru ikaba Imana y'abari hasi ni Imana y'ababyibushye n'abananutse ni Imana y'abakomeye ikaba Imana y'aboroshye ni Imana y'abambaye neza n'abakuburirwa ni Imana y'abashomeri n'abafite akazi ni Imana y'abahembwa menshi n'abahembwa make ni Imana yo kubahwa turwaye turi bazima ni Imana yo kubahwa duhaze tunashonje ni Imana haleluya ni Imana ntabwo ari Imana yo mu birayi gusa ntabwo ari Imana yo mu bisubizo gusa ni Imana y'ibihe byose sadurakati yadukiza mwami yankiza itankiza ntabwo ndi bucyubararire kuko ntayikorera kuko yankijije ubundi n'abadayimoni iyo bari kumbuza ikintu cyane ngikoraho cyane nigeze mbona abantu benshi bampagura ngo nimve kuri iyi kamera kera ntaragera na cana mu masharirene hari habati kristu kandi nkabibwirwa n'abantu baterekwa n'abantu batarota n'abantu badasenga ntareba n'ubimbwiye uyu muntu yabisengeye ariko nari naramenye ibanga riri aha hantu kuri iri koranabuhanga ubutumwa turi kugenda abantu bakabwumva bari mu bihugu byinshi Imana yari yarabonye ko ari umumaro niyo mpamvu Satani adashaka ko tuhaguma niyo mpamvu yahazanye ibiziba ahazana ibiroha ahazana ibiryo biboze kugira ngo abantu bahazi nukwe ariko ndakubwiye wowe ngo ujyuza urya zima ibibazo bireke gusenga ni ngombwa mu masengesho wajya gusenga mu bibazo bitandukanye ujye unasenga ariko usengera umuhamagaro wa kumusada Imana usengera umuhamagaro Imana wagure usengera umuhamagaro urushe kubaho neza usengera umuhamagaro ugirira umumaro abagukurikirana n'abantu bagomba kugirirwa neza n'Imana nimba ari ijambo uvuga uti Imana nindi nimbwiriza abantu bazafashwe nirukanya abadayimoni warekuza abadayimoni uza abadayimoni baba barateze ingiga mu nzira kugira ngo abantu bakumve ijambo ry'Imana bose bayobewe iki meka mbabwire Satani ni umutekinisiye utoroshye umuntu umuvumbura ni umuntu urimo mwuka w'Imana ayobewe iki se Satani icya mbere Satani azi ko ijambo riri muri mama Charlene ribohora Satani arabizi ko impuguro ziri muri mama Charlene zihindura amateka y'umwuka Satani arabizi ko amagambo Imana yashyize muri mama Charlene umuntu uzayumva azabona ubugingo Arabizi neza ko amagambo Imana yashyize muri njyewe ari amagambo atanga ubugingo. Hanyuma shitana atazanye ingiga ngo agukubite kuri ayo maso yawe, akubwira turi umugore wananiranye umutega amatwi, burari ruzi kuri umunyabwenge, shitani yaraguhamije. Kubita ingiga ku maso turi umugore, ntukareba ibyigisho bye sinjyuhima, njyewe ndi gukorera Imana. Ariko iyo ngiga nushaka kuyikure ku maso, nta narimwe Imana izaza ngo uyirebe. Tugomba gusenga tugasengera abadukurikiranye tukirukana imyuka mibi ibaduteza kugira ngo mutumve ijambo ry'Imana nge singiye nkubwiye ngo nyumve umve ijambo ry'Imana riguhindura shitana afata urugiga agutambike ku maso akubwire ngo mama Shane ni umugome mutaraturanye akwereka ukuntu ari umugore mubi mutaranaganira akubwire ukuntu ari umugore mubi Satana iyo ni ingiga yafashe papier kora aguhoma ku maso arishimye se wumva ijambo rikubohora maze uhinduke ahombe ukire ahombe tukwiye gusenga Satani ni umugome Satani aritegereza kuri izi mbuga nkoranyambaga hareba abantu bose bingira kamaro hareba abantu bose bingira kamaro bamaze guhembura imitima ya benshi haragenda bakubitaho ibyashasha ngo kugira ngo ivuga butumwa rihagarare ntago rizahagarara Nabo yishe Imana izabazura nabo yanduje Imana izabuhagira nabo yashwanyagurije imyambaro Imana izabambika iyindi ntago ivuga butumwa rizahagarara ntago rizahagarara ntago rizahagarara kandi Imana izakoresha abo yagambiriye gukoresha kandi nabagomba kumva bazumva mu izina rya Yesu nge narindi kukubwa ngo kuri iyo ngiga ku maso wumva ubutumwa bwiza tukwiye gusenga rero mureke dusenge tukwiye gusengera ivuga butumwa ryacu ugasengera ivuga butumwa rikurimo ugasengera n'abaguteza amatwi ukavuga ngo iri jambo mana uriherekeze nk'abantu bakurikirana mama Charlene official
n'abadashaka kuyikurikirana bose mboherezaho imbaraga kubera ko namenye ko batewe uranga se kukurikirana mama Charlene ufisha ngo kuko wangura mugore wakunze ijambo ry'Imana uramugoruka n'undi ni wenda kumugira umugore wawe nta kazi wenda kumuha uzareke wenda no kumwakira muri sari wawe hoya ntuzamuhe nayo mugeze ariko umva ijambo rya nyiri jambo riri muri we hanyuma uri kurikize bigutwaye iki nta kwigisha kuroga nta kwigisha guhangana nta kwigisha kugambanira igihugu nta kwigisha guturugo akwigisha kubohoka akwigisha gukiranuka akwigisha kujya mu ijuru akwigisha kuba umuntu mwiza urumva hari icyo atwaye tugiye gusenga ariko no mu bintu sengera ingiga ziri ku maso y'abantu ngo runaka ngo ndamwanga iyo ni ingiga ngo runaka simukunda n'imi navuga simbyeme iyo ni ingiga n'umugome satani niyo mpamvu dukwiye kohereza imbaraga z'amasengesho kuba dukurikirana kugira ngo satani hatabagira gute hatabahuma amaso cyangwa agashyira ibiti mu matwi kugira ngo batumve ubutumwa bwiza tugiye gusenga wowe unkurikiranye uyu mwanya umuhamagaro warawurinze umuhamagaro wawukoreye igihe umuhamagaro ujye usengera nyemera uce bugufi dusenga n'Imana ikugirire neza uyu mwanya bikugirira umuntu ibyo tugiye kuvuga mana yacu nziza wambaye icyubahiro ndetse no gukomera uri umukozi w'umuhanga ku buzima bwacu uri ntihemuka mwiza kandi muzima haleluya uri wakubahwa n'abakomeye uri wakubahwa n'abanyagitinyiro uri umugaba w'ingabo zahera haleluya ni wubahwe cyane mana nguciriye bugufi maze gutanga ubutumwa nk'uko wampaye kubutanga sengeye abantu bose bakurikiranye mama Charlene official bakaba bumvise ubu butumwa bwo muhamagaro ukuntu bakwiye gusengera umuhamagaro ukuntu bakwiye kurinda umuhamagaro ukuntu bakwiye kukorera igihe ndasenze mu izina rya Yesu ndasenze mu izina rya Yesu ubu butumwa buherekeze nirukanye imbaraga zituma abantu batabwumva nirukanye imyuka igenda ibuza abantu kumva ubutumwa bwiza nirukanye imikorere yose y'umwijima ndafunga amarembo yose sayikuzimo mu izina rya Yesu kugirirwa neza n'Imana no guhezagirwa nawe mana bigere ku bantu bose ndagushimye ko hari icyo ukoze ndagushimye kubuhoya abantu bawe ndagushimye ko ubutumwa bwiza ubuherekeje kandi ko bukoze icyo ushaka cyubero n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen.